Ejo saa kumi n'ebyiri kugera saa moya nibwo umuhanda wari dutse ubundi tukaba turi gushimira n'ubuyobozi bwacu bwahise budutabarira hafi ariko turi kubushimira cyane kuko bwatubaye hafi buradubugira buduhereza inuzu ubutabazi buri hafi kugira ngo inzira yongere iboneka. Abo ni bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu bakoresha umuhanda werekeza ku ruganda rwa Brasserie bashimira ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu n'izindi nzego uburyo bafatanyije mu kubashakira inzira bakuriye ubutaka byari byafunze uyu muhanda bitewe n'umusozi waridutse Inkangu ikawufunga. Aba baturage bakaba basaba ko harebwa ukuntu iyi misozi ihanamye yegereye umuhanda yakwitswa kugira ngo birinde ibindi biza nk'ibi bishobora kongera kubaho. Uyu musozi yakagombye kugabanyukaho gato basa ngibiramye kwa kucyura hagaze y'imvura iguye biramanuka uberamyeho gato byaba byiza kurusha bibaye ngombwa kabisa baza bakajya barakozaho ibyoroshye bigamanuka bakabaga bikuramo agasigara arahantu akomeye. Abayobozi bakatwitabariza abayobozi bakuru bakagira icyo bakoraho kuko byari duturanye no ku bantu. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imari n'iterambere ry'ubukungu Murenzi Janvier arizeza abaturage kubafatanyije n'izindi nzego bazarebera hamwe uko iki kibazo cyakemuka mu buryo burambye. Nubwo rwose uyu muhanda tuwusibuye ukaba nyabagendwa biragaragara ko koko mu gihe kirekire ashobora no kuzaba ikindi kibazo nanone izo nkangu zikongera zikagaruka ari nayo mpamvu ku bufatanye na RTDA ndetse na Minisiteri ifite ibikorwa remezo mu nshingano tuza kugirana ibiganiro kugira ngo mu by'ukuri dushake umuti urambye wa kiriya kibazo kuko birasaba ingufu nyinshi zirenze ubushobozi bw'akarere. Ibi rero twakoze byihuta ariko turizera yuko mu minsi iri imbere nyuma y'ibyo biganiro n'izo nzego tugarutseho turaza kujya kureba icyakorwa. Jeanne Uwamahoro, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Rubavu.